Yes, reka twizere ko umeze neza rero ahantu muri mugiye mutandukanye abantu mukurikira muri mu Rwanda dukurikira muri hanze yarwo twizere rero ko umeze neza kabisa abantu banjye abo utameze neza no kwihangana njye nitwa Kevin ndagiye ndagarutse kandi mu makuru meza cyane y'imyidagaduro kuri Precision TV ukurikira ibiganiro bitandukanye munsi ku munsi tugenda tukugezaho uyu munsi dufite inkuru ikomeye cyane yasohotse harashize igihe kinini cyane kandi harimo n'inkubiri y'umuhanzi nyarwanda ukunzwe cyane Safi Madiba yavuze ko ntaho bihuriye nuko ngo ibiri mu ndirimbo byaba ari byo byaba bivuga ku buzima bwe bwa buri munsi cyangwa se ubuzima bwa mpamo abayemo Safi Madiba rero bwa mbere yatangaje byinshi ku ndirimbo yaririmbyemo ko ahozwa ku nkeke no kutabyara nibiko rero Safi Madiba wamamaye muziki nka Safi Madiba birumvikana yatangaje byinshi ku ndirimbo yaririmbyemo yitwa Ubanza Nkuze iyi ni indirimbo rero ya Zizo Al Pacino asanzwe amenyerewe cyane mu ruhando rw'umuziki nyarwanda ko ari umwe mu bahuza abahanzi bakomeye akabahuriza hamwe bagakora indirimbo ngira ngo murazeze nyinshi yagiye akora zidasanzwe kandi zakunzwe cyane ya Zizo Al Pacino rero iyi nzu iyi ndirimbo yahuriyemo n'abahanzi batandukanye harimo King James umuhanzi w'imena rwose udahwema gukorana na Zizo Al Pacino Bruce Melody Social Mula Safi Madiba ndetse na Bulldog Safi Madiba uyu ni umwe mu bahanzi b'abahanga u Rwanda rufite bitewe n'ijwi rye ry'umwimerere ibi rero tukabihuza n'indirimbo z'urukundo rero zikundwa n'abatari bake Safi Madiba rero ni umwe mu baririmbye mu ndirimbo nshya Ubanza Nkuze yashyizeho Al Pacino iri guca ibintu hano hanze muri iyi ndirimbo Ubanza Nkuze Safi Madiba hari igitero aririmbamo agira ati ati muhora ku nkeke ijoro n'amanywa ngo Madiba ntabyara singe wanze ibyiza ngo ngaho ngo nakoze ubukwe igice igihe nikigera n'ukuri muzanywa cyangwa se igihe nikigera abantu nyine bazasengererwa ati none se ko mbona buri munsi zihora zisenyuka mundeke nisuganye igihe nikigera n'ukuri nzabukora kansabanze tugarukira aho ngaho hashize igihe kinini Safi Madiba akoze ubukwe n'umugore we Judith bari bamaranye iminsi bari bamaranye igihe ariko mu bigaragara muri iyi ndirimbo Safi Madiba we yeru ravuga yuko bisa nk'aho ngo nta n'ubukwe yakoze ariko murabizi ko Safi Madiba yanasabye akanakwa Judith ariko muri iyi ndirimbo ho bigaragara nk'aho Safi Madiba nta bukwe yakoze aho asoza ati buri munsi zihora zisenyuka ati rimundeke nisuganye igihe nikigera n'ukuri nzabukora aha ngaha bashaka kwerekana ko mu by'ukuri nta bukwe yakoze aha mbere na mbere niho polemike yaturutse kandi cyane n'ikibazo kiravukira aha ngaha bivuga yuko Safi Madiba yaneruye akavuga yuko nta bukwe yakoze ibi ni mu gihe bibaye nyuma yaho hasohotse inkubiri nyinshi kandi nini cyane zasohotse cyane hano muri entertainment cyangwa amakuru y'imyidagaduro zivuga yuko Safi Madiba yamaze gutandukana n'umugore we ndetse amaze no ari gukora uko ashoboye agashaka impapuro za gatanya nyuma y'iki gitero rero abantu benshi mu butumwa butandukanye bahuje n'ubutumwa bwa Safi Madiba n'inkuru mpamo maze bamubaza niba koko byayirimbye ari byo kuko bakabihuza n'ubuzima busanzwe bwe bwa buri munsi rero aho bavuga bati Safi Madiba yeru yavuga yuko nta bukwe yakoze muri iyi ndirimbo ndetse benshi bakaba banamushinja ko kimwe mu cyaba cyaratumye Safi Madiba ngo atandukana n'umugore we ngo nuko atabyara abandi nanone bakavuga yuko impamvu Safi Madiba yatandukanye n'umugore we ari uko n'umugore we ubwe nawe ngo atabyara Safi Madiba rero ukorezwa muri Canada rero yakize icyo avuga noneho bwa nyuma yavuze ko rero ibyaririmbye
bibaho mu buzima busanzwe. Mu kiganiro kirambuye Safi Madiba yagiranye n'itangazamakuru yahishuye ko iyi ndirimbo yakozwe mu myaka itatu ishize, maze anavuga ko ibyo yaririmbye ngo ntaho bihuriye n'ukuri kuko indirimbo yayikoze mbere. Bivuze ngo ibyo yaririmbye ntaho bihuriye n'ukuri kuko ngo ibyo yaririmbye ngo yabiririmbye mbere kandi yanabikoze ngo mbere. Bishoboka sinzi niba ahanga wenda yashaka gusobanura yuko ibintu yabiririmbye mbere y'uko akora ubukwe. Uyu muhanzi kandi yavuze ko igitekerezo cy'indirimbo cyaje ari kumwe na King James ndetse na Zuzu baganira uburyo abantu bakunda gushyiraho abandi igitutu, ugasanga barahutse bakoze ubukwe mu buryo batateguye. Yagize ati igitekerezo cyanjye ntaho gihuriye n'ukuri kuko deja mfite umwana. Safi Madiba rero we yatangaje ko ntaho bihuriye n'ukuri ibyo yaririmbye, ko ntaho bihuriye n'ubuzima bwe bwa buri munsi, ndetse anavuga yuko anafite n'umwana, umwana muri no kubona ku mafoto yacu. Ahubwo avuga yuko nk'umwanditsi wese w'indirimbo hari igihe yandika ibintu kugira ngo abashe gutambutsa ubutumwa neza, ariko gusa ntaho bihuriye n'ukuri ko bimuvugwaho. Safi Madiba yakomeje avuga ko ababihuza n'ukuri bo atabuza kubihuza, icyangombwa ni uko ibyo baririmbye biriho kandi bibageraho. Ati umuntu wese rero adafite uburenganzira bwo kumva indirimbo uko ayishaka, icyangombwa ni uko ubutumwa twatanze bubageraho kandi ni ibintu biriho, niyo mpamvu twayiririmbye. Ayo na rero ni amagambo Safi Madiba we yatangaje. Ubanza nkuze rero imaze amasaha make isohotse, ikaba imaze kuribwa n'abarenga 17,000. Indirimbo yahuriyeho n'abanzi barimo Safi Madiba, King James, Bruce Melody, Sushumura ndetse n'umuraperi w'umunyarwanda ukunzwe cyane Bulldog. Safi Madiba rero hari hashize n'igihe kinini mbere y'uko iyi ndirimbo isohoka, hari harasohotse inkubiri nyinshi kandi zikomeye zivuga yuko uyu Safi Madiba yakoze iyi ndirimbo avuga yuko ntabwo kwegeza akora. Ariko mu gika cyacu gisoza, Safi Madiba mu magambo we yagitangarije ku giti cye yavuze ko haba kubiyiririmbye n'ibyo yanditse muri iyi ndirimbo, avuga yuko ibi bintu ngo yabyanditse mbere ndetse indirimbo ngo imaze n'igihe kinini cyane. Rero rero ibyo abantu bavuga bakwiye kubishyira hirya bidahuye n'ukuri kw'ibyo yaririmbye. Ariko mu by'ukuri mu bigaragara hashize igihe kitari gito ya Safi Madiba ari gushaka gatanya zimutandukanye n'umugore we, dore ko ngo yari amaze n'igihe kinini cyane ari mu banyamategeko bamufasha kubona gatanya. N'ibintu byinshi byagiye bibazwa ndetse n'umugore we mu biganiro byinshi yagiye akora ku ma YouTube channel agiye atandukanye. Umugore we bivuga ko yari yaramwimye gatanya burundu, ariko nyuma yaho Judith yaje kuvuga yuko ataboha Safi Madiba kujya ashaka ndetse no kujya ahashaka, ashobora kuba yamwemerera rero akamuha gatanya. Kugeza ubu ntabwo turamenya by'ukuri niba koko uyu Judith yaramaze gutanga gatanya kwa Safi Madiba nk'uko yari amaze igihe kinini nabishaka. Byageze n'aho Safi Madiba yigira nk'umurwayi wo mu mutwe kugira ngo mpaka abonye gatanya, kuko Judith we yari yamaze kwima. Judith rero ni umugore wa Safi Madiba, ngira ngo murabizi ko amaranye ndetse n'igihe banakoze ubukwe ariko bw'igice wa mugani wabo nk'uko baririmba mu ndirimbo, banyuze imbere y'amategeko ndetse baranasaba baranakwa birangiriraho. Safi Madiba rero ngayo nguko ibya birimo biravugwa hano hanze mu isi y'imyidagaduro. Reka twizere rero ko mumeze neza mwese mudahwema kurikira ibiganiro bya Precision TV. Turizera rero ko mudahwema kurikira ibiganiro byacu. Tubararikire rero ku munsi w'ejo nanone, tuzaba dufite ibyinshi bitandukanye kandi amakuru yacu yo nta kabuza abagomba kubagera umunsi ku munsi ndetse no ku bw'ejo no ku bukeye. Ndabashimiye mwese, mugire ibihe byiza. Njye nitwa Kevin, duhure ubutaha ku munsi we.